Tuti bakunzi tumurage TV turifuza kuganira n'abatumwa bacu dufite muri kiganiro twatangira batwibwira ugato ize murakoze nitwa muhumure confiance n'abandi bo mu bariri byo muri alarme ministry nitwa chance n'abandi bo muri ndimi ya ministry nitwa mukuru Cedric n'abandi muri muri alarme kuko twabibabwiye ubushize twabwiye ko alarme ministries kufatanya na yangwa yiriye mu Rwanda bari kudutegurira concert nziza cyangwa se igikorwa kiza cy'ukuramya no guhimbaza tudatsinze nagira ngo tubaze abavandimwe bacu bagaragaza kutubwira muri make ibyo bari kudutegurira n'ubwo bari kubitegura bwana muhumure iyo concert mwayitekereje gute iragera igamije iki murakoze cyane dufite concert twateguye twatwaje na societe biblique yo kwamamaza bibiliya mu Rwanda ko twararebye dusanga bibiliya yendicika aza telefone n'ibindi usanga rero nk'abakristo mu Rwanda bavuze ko ari 95% bafite ubushobozi bwo gutunga bibiliya cyangwa kuyigurira rero tukabona abantu batagenda biha agaciro rero dufite konseri nini ikangurira abanyarwanda kugura bibiliya cyangwa se gusoma bibiliya ni muri urwo rwego rero tuzifashisha konseri yo kuririmba nka alarme abantu bakunda ibintu byo kuririmba kugira ngo ariko tuze tunababwire hejuru ya bibiliya kuko ni ingenzi cyane urakoze cyane chance iyo concert izaba ryari izabera he nibande tuzabana nawe iyo concert kuko abantu bashobora kwitegura murakoze cyane concert izaba ku tariki 25 z'ukwezi kuri Don Bote ku Gisozi ni hafi ya Yerka kuri 25 z'ukwezi z'ukwezi kwa 11 ese ni alarme yonyine n'umuryango wa Bibiliya cyangwa hari abandi bantu tuzabana murakoze oya tuba turi twenyine tuba turi kumwe na Healing Worship Team, na Israel Mbonyi, na Ambassadors of Christ, na Simon Kabera. Yes. Ndetse hazabaye n'abandi tutari. N'abandi benshi tutari. Hari n'abandi tugitegereje ko nabashobora tuzafatikanye. N'ubu ibintu bizabaye ari uburyohe mbere w'ihango z'iki gihe. Turi kumwe nabwo na Cedric, ese iyo concert ko muvuze no gutera umuryango abiri inkunga, mushishikariza abantu kugura bibiliya no kuyisoma, se abantu bazaza mu mahibiri y'abinjire basome cyangwa ibyibuze hari inkunga runaka abazitabira icyo gikorwa bagomba gutanga kugira ngo bateze biri imbere. Buri muntu wese uzitabira iriya konseri tike azagura ku muryango ni inkunga yazabateye societe biblique mu Rwanda kugira ngo izabashe kugeza ibiriya ku bantu benshi mu Rwanda. Iyo nkunga waba mutubwira abantu bose se bazaza bazinjira ari inkunga mwateganije se zaba biri mu byiciro cyangwa umuntu azipima gusa akore muri kofi yabonye ayo baheza. Hari amafaranga twagiye duca mbese nko kugura tike ari mu byiciro. Icyiciro cya mbere ni icy'abantu bashakanye ku couples bazishyura 15,000 ariko bakicara muri VIP. Hakabaho n'indi tike ya VIP y'abantu umwe umwe ikaba ari 10,000. Hakabaho na tike yindi yo mu myanya isanzwe ni 5,000. Ariko umuntu uzagura tike yo mu myanya isanzwe mbere y'umunsi nyirizina w'igikorwa azayigura 3,000. Iyo ni yayindi ya 5,000. Yayindi ya 5,000. Hakaba noneho hari n'ikindi cyiciro kimwe twatekerejeho kubera ko ari ikintu kireba abanyarwanda bose. Turavuga ngo dushireho n'icyiciro cy'abanyeshuri biga muri primaire na secondaire bakazaza bitwaje amakarte yabo y'ishuri. Abo bantu bazishyura 2,000 gusa. Ni ukuvuga ngo noneho agashya mufite alarme ni ukuvuga ngo mwatekereje no ku banyeshuri biga primaire na secondaire. Ni ukuvuga ngo witwaje ikarita cyangwa uniforme y'ishuri ni ukuvuga ngo icyo gihe ashobora kwinjira ku mafaranga 2,000. Mu by'ukuri bibiliya ni umuntu wese. Umuntu wese ushoboye gusoma akwiye gusoma bibiliya. Niyo mpamvu twatekereje ko umuntu wese wageze mu ishuri utangiye ishuri abari muri primaire na secondaire nabo bakwiye kuza bakamenya ubwiza bwa bibiliya. Urakoze cyane. Ni uguze cyane uniforme ari umuntu wo muri universite ushobora kuzana uniforme yo muri primaire kugira ngo yishyure make tuzagendera cyane cyane ku ikarita uniforme twagenderaho cyane uniforme nanjye nayambara nazi kandi nari nubwo nk'umuntu ushobora kuzana cotton ya idea hano hirya ku nyubako tukajya nk'iyo kuri apapa bakayiguha. Urakoze cyane. Nshuti z'umurage TV turacyakomeje kuganira n'abavandimwe ese chance n'umwakayi gashya muzanye nka alarme turabazi nk'abasitari cyangwa se nk'abaririmbyi bakuru mu gihugu mu by'ukuri nagaragaje kuba mu bitaramo byanyu mu ndirimbo nshyashya yo gusoma bibiliya no
mbutune nubwo haragaseke gafunike kuba munsi waba nkutu dodesha cyangwa se ngube ngu n'opfe Justin nokuri ari mu dushatwe kenshi ashukure ko seri ya mbere kwa tuzabudukoze twahimba indirimbo yawe nyirizina uvuga ku gikorwa runaka zana tuli chikoroka kandi fite indirimbo twahimbiye ivuga kuri cyo kintu umwihariko nubwo mbere ndibaza bibaye mu makosere so ya lame niyo mpamvu nibaza ko ndabizi neza ndashidikanya ko harimo udusha twinshi kandi tumaze hafi amezi abiri turepeta tubizi neza bacuranga urumva byanga byakunda abantu bazaza bazabona ibyemezo byiza nshuti z'umurage TV ndobwo ibishe tushani twinshi kubwange nusha batumirwa bonye barimo mu concert ya Alarme bikunze kubamo bwo bwa mbere giye gukorana na ambassadors nibwo bwa mbere giye gukorana n'abandi bahanzi batandukanye nambonye n'abandi urumva ibyo bintu rero nge numva dusha tugomba kuba twishye ariko nagira ngo mbere yuko dusoza kugira ngo bakunze bacu mu Murage TV mwamba bariye mu kantu kamwe gusomuka vuba kuri yandirimbo muduhe mu kantu gato nta muntu ujya kuyipirata ni yanyu mwe nk'abatubwira mu kantu gato kavuga ku gusoma bibiliya kugira ngo nawe umuntu yumve intego y'iriya concert imbaraga zibohora zihishe mu ijambo ry'Imana soma bibiliya izakubohora imbaraga zibohora zihishe mu ijambo ry'Imana Soma bibiliya izakubohora. Yes. Kera njye nari ngiye mu mwuga. Twebwe abaporoto tufatwa ku mwuga. Arahandi heza nuko. Ako ni gato. Abantu bose bazaza. Ko muranga kwimara. Bazaze. Ngo banze kwimara. Nshuti z'Umurage TV tuzakomeza tugakurikiranira hafi ibikorwa bya Alarme uko bigenda bikurikirana tuva kuri kimwe tujya ku kindi. Mukomeze mukurikire kandi bizaba ari byiza. Murakoze.